Faustin, tugwaye ikaze kuri gihe match y'ubusa kubusa match y'imbaraga ikomeye ni match y'umubwa kubgawe wabonye gute rakoze cyane oze ndetse na igihe numukino navuga ko gorilla ya approach inze nkuko numutoza wayo muri tactique ya panze zo gukinira inyuma cyane ariko nanone agakora iyo man to man marking nuko ngo igihe umukinnyi wa Rayon Sport afashe umupira hagomba kuba hari uwagorira warumuriho ni nabyo twabonye rero muri tactique aba mu gice cy'ambere ko gorira dominance yayo cyane cyane kuri icyo gice cyo hagati mu kibuga twabibonye bituma abarimo mvuye kure Emmanuel tubabura mu kibuga kuri Rayon Sport aruna majariwa yakinnye neza ariko bitari ya match yiwe ya 100% imeze neza cyane so navuga ko rero uburyo gorira ya approach inzemo mukino ari bwo bwo kubuza Rayon Sport gukina simply tubikoresheje ijambo muri ubwo buryo no kubuza Rayon Sport gukina babigezeho hanyuma na zimwe muri strongest points za Rayon Sport zirimo impande zayo gorira babuje gukina navuga ko premier mica gice cy'ambere ni cy'umukinnyi uri ku ruhande rw'ibumoso rwa Gorilla. Durumerse wabujije Ogera gukina ya mipira kore Rayon Sport turabizi niba wafashe Ogera bwo nu hagati mu kibuga na here hagati mu kibuga majari watari gukina baruvumbo wababuje gukina umupira ubariho aho ngaho bigaragaza ko uko Gorilla yatekereje cyangwa se ibyo bapanze byabakundiye metodoloji umutoza gatera musa approach inze zakunze hanyuma Rayon Sport ubwo nayo nyigiyeho ya domini possession bari bayifite umupira bawukinaga ariko hakabura bya byemezo bya nyuma bigana kwizamu ibyo ngibyo byabuze ari nabyo rero byatumye reka mvuge ntumutoza na remplace maze ntabwo nazemeye cyane aruna majari wa nubwo navuze nti ntabwo akinye ijana ku ijana ariko ntabwo ari umukinnyi wo kuvamo ko wabibonye ko Mediane hahise noneho hapfa burundu basimeho baridagadura bakina neza cyane batangira gusha so navuga nti rero harimo na remplacement atari meza muri rusange so navuga nti ni umukino mwiza ku ruhande rwa Gorilla navuga ko niyo nahamanota nyine nk'ikipe ntoya kuri Rayon Sport Gorilla ya Barandadog ariko kuri Rayon ni umukino mubi haba mu minota ya mbere by'umutoza yapanze ndetse na plan B ibya bitekerezo bya bisubiza kuraga kuri bench nabyo ntabwo byari byiza twavuga ko Gorilla ari ikipe yatangira kwinjira mu makipe agora Rayon Sport umwaka ushize yayibujije igikombe ubu ngubu nabwo baranganyije niyo ubonye nihangana riri kuva ku buyobozi ishaka kwikuraho ya stati yo kuvuga ngo ni muri umuntu wayo arayiharira agira ibiki ariko navuga ko ngo muri match nk'eshatu cyangwa nazingaye zeruka kubahuza ubu ngubu na byarahindutse no mu bantu no mu mitwe byatangiye kujyamo hagati mwitondere iyi message yo cyangwa se ibintu biba bigaragaza twabyita gute Gorilla biri guhindura stati obviously navuga ni yarabihinduye niyo chipe muri championnat yari ifite iyo nyito yo kwitwa ko isani hari Rayon Sport yoroshya match yayo ya Rayon Sport habwa ari Gorilla gusa equipe yose igiye gukina na Rayon Sport match yayo iba ari finale tuvata urugero Kensi aratangaza igiye gukina na Rayon babakaniye Tenseri nuko mukuri bayakaniye Marine irakanira nta kipe ikina na Rayon Sport match yayo idakomeye one baba bashaka kuba bayibuza amanota ariko n'ikindi baba bashaka no gucuruza kuryoshya match igira abafana benshi so navuga ni rero ijana ku ijana rwose ntabwo nabica ku ruhande Gorilla imaze gukura icyo kintu cyo kwitwa ngo ni muri umuntu wa Rayon Sport ntabwo bitangiye kuri match heruka byabaye bwa mbere gatera musabiza kuri izo mpaka za jazz so definitely Gorilla imaze gukura ikintu ko ari muri umuntu wa Rayon Sport ariko siyo kipe yonyine ibikora gasugira bikora igiye gukina na Rayo wenda mu kibuga bishobora kubangira ariko bajya gukina na Rayo bakaniye Marine irakanira ubindi kipe nsigaje kubona ako kantu ko gukanira Rayon Sport ni ikipe bita Bugesera nisigaranye iyo stati yo hura na Rayon Sport ukabona ni match iraho ngo ariko izindi Sunrise ntabwo akina na Rayon Sport ngo ibari match yoroshye ntabwo gasogi zakina na Rayon ngo ni match yoroshye so ubwo binasaba rero akazi gakomeye na ganire na Ogera muri season ishize akize arambaza ati ariko kuza umupira kuko tujya gukina n'ikipe yose za Rutsiro tukabona ni nka finali ariko yahura wenda na mukeba sende bavuga izina ukabona yoroheje itsindwa bitego nka bitanu cyangwa bitandatu so ni Rayon Sport rero harimo iyo kote ya get collection gushaka amafaranga yo ku muryango ariko nanone no gutsinda Rayon Sport nta muntu bitashimisha burya ngo igiti cyera imbuto nicyo batera amabuye n'ubundi bagomba gukanira Rayon Sport ifite abafana benshi ifite abakinnyi beza no kuyihagarika hari nivo biba bizamuye nka gatera musa kuba amaze kubaka icyo gitinyiro cyo kwangura Rayon Sport n'itsinda hari icyo byongera kuri CV yego urakoze cyane uza ugaragu tugwaye ikase kuri igihe sporti ni match y'ubusa kubusa hagati ya Rayon Sport na Gorilla
ni match wabonye ute nayaye masomo ukuyemo urakoze cyane navuga ko ni match na mbere yawo pronostic yayo ukurikije yari match ya gatano igiye guza no makipe kuva gorera azamuka mu kiciro cy'ambere match ndende kuvuga match ziri officiel mbere y'uno mukino nyuma y'ibyabaye umwaka ushize imikino ubwo ikipe ya gorera yakuraga muri kurusi igikombe ikipe ya Rayon Sport abareyo ikuva icyo giye bakubise agatoki kukandi ndetse navuga ko gorera ni nayo ikipe ya mbere twabonye abafana ba Rayon Sport bafata umwanya y'amashyi yawo yahu bakayakomera ikipe ya gorera ibi byose byari ibintu bituma uno mukino mbere yuko uba bisa naho birimo birakomeza kubera ikibera ko ni Rayon Sport navuga ko yareri mu bihe byiza yareri kiri mu kwezi kwa buki nyuma yo gutwara Super Coupe ikatangira itsinda Gasogi United match nayo bari bayiteze Gasogi havuzwe byinshi navuga ko ni Rayon Sport yareri mu kwezi kwa buki kuburyo abantu baje bagaba ati ni giye kiza cyo kwihorera kuri ya gorera dukuye muri kuruse so ibyo ryo byatumaga ku Rwanda Rayon Sport ari match bakani ku rundi ruhande ikipe ya gorera hejuru bikunda kuvuga bavuga ko haji kuko bayere mu ikipe Rayon Sport ari umureyo kuburyo aho bazaje bahura zaje atandaraza gatanga amanota Nawe yaravuze ati ibi bintu abantu birwa bavuga shaka uzabereka ko ibyo ari ukwibeshya niba narashinze ikipe nayishinze ari business kandi nzi icyo nshaka ibyo shaka ni ibyishimo ni insinzi niyo mpamvu nawe rero match abayekane kuburyo anasaba n'umutoza gatera musabwa ati byukora byose match arango yatakaze none ikindi cya gatatu cyakomezaga ino match ni umutoza gatera musa ikipe yagora kuko we kuvaho yabereye hose avuga ati ngiye gutoza mu kiciro cya mbere yavuze ko ikipe Rayon Sport ikipe ya PL kumutsinda izajya mutsinda ariko biyushye akuye ibyo byose rero byatumaga ku rupapuro kuri pronostic match ari match ikomeye ibyo twanabibonye mu kibuga kubera ko ukurikije uko umukino watangiye ubonye ko harimo guhangana harimo ishyaka rikomeye ndetse navuga ko iminota 45 cyo cyambere yarimo pace iri hejuru nubwo bazamu ntakazi bigeze abona mu cyo cyambere ariko nibura mu kibuga tubonaga ko uburyo bwo guhana hano uburyo bwo kubaka uburyo kugerageza kubaka bashaka igitego ama defensive mbi akagisa naho arimo arakanirana twabonye imishyaka risa naho rikomeye ndetse no guhangana byanavanaga bya bintu twabonaga twavuga muri pronostic mu kayamaze kuvuga babishyira mu kibuga icyo cyakabiri nako ko nicyo cyabayemo ibintu bisa naho ara mayeri menshi cyane ku mutozo wa Rayon Sport pace yatangira mu cyo cyambere yabaye nkigabanuka median ekipe ya gorera no izamura urwego rwayo batangira gukina nabwo uburyo bwabo bw'imikino no gushaka ama espace yo mu mpande Rayon Sport itajya ku mukino wo gukina no ikintu nakwita nka block ba bakuba bashaka gukina umupira wo gufungura ikibuga ari cyo bakoresha kuko hagati bonaga ko mediane y'ikipe ya gorera yabereye ibamba bashaka none amahirwe gukinisha mu mpande ariko defense y'ikipe ya gorera iza kubabera ibamba iki cyakabiri navuga ko habayemo cyane cyane ibintu birebana na mayire ndetse no kwimana uburyo kuza gukina kuruta uko twabonye pese yo mu cyo cyamwe kuko niba iki kipe imwe yatakaga n'indi ikaza akwataka makubyo uvuze nk'isomo abonye kuri no mukino nuko ku ikipe by'umwihariko ku ikipe ya gorira ni ikipe ubona ko umugabo witwa Haji Yusuf Modela nubwo atarari kuri no match ibyo yagiye atubwira mu itangazamakuru atubwira ko nyuma y'imyaka itanu amaze ari mu kiciro cya mbere ikipe azagenda ayubaka nibura ayijyanisha kuri ya kipe ishobora kuba yashaka ibikombe ubu rero biri kutwereka ko kuri no sezo ye ya gatatu cyiri sezo ya kane ikipe uburyo yatangiye ari ikipe ubona koko niba komeza uko ku fighting spirit winning mentality ikipe ifite uno mwaka ikipe ya gorira ora kuzaba ikipe itandukanye no twabonye mu myaka ishize n'imikino ibiri ya championat kuri Rayon Sport wasinze Gasogi ubu ngo biranganyije ku manota ne muri rusange ishusho rusange urabona Rayon Sport itangiye ite championat cyane ko na match ikurikira wenda bafite amagaju nayo utavuga ngo ni test ikomeye cyane ariko urabona Rayon Sport ari ikipe itangiye ite championat navuga ko kuba baratwaye igikombe cya Super Coupe nibura bituma hari igitutu kigabanuka kuri coaching staff ariko nubwo icyo gitutu cyagabanutse muri iyi mikino ibiri ya championat umukino wa Gasogi umukino wa Gorira ubona ko umutoza ntabwo filozofiye neza iraba well implemented mu bakinnyi buryo bw'imikino nibyo Rayon Sport irakina kuko still Rayon Sport ari Rayon Sport ariko nibura haracyarimo utuntu nakwita two kuza gufixa neza ku mutoza cyambere management y'iminota 25 igice cya kabiri nubwo guhera ku minota ya 35 kugenda ugera ku minota 90 iyo management ku mutoza ya Menezer Fan ubona ko irimo iramugora kuko adversaire akenshi yaba kuri gaso kindi ku mutoza ya Menezer Fan uburyo bwo guhindura uburyo bw'imikinire tactically ubona ko muri iyo minota biramugora ikindi kuri ya Menezer Fan nawe remplacement maze nubwo ngo ubone abamo uburyo mubiri bwa remplacement hari remplacement ya nibwo ni butatu hari remplacement bwo kwera ko umukinnyi aravunitse aho abagomba gusimburwa hakabamo remplacement ziri ya poste nuvuga ngo umukinnyi ukina kuri kabiri ukina kuri 11 yananiwe azana undi mukinnyi nawo ukina ku mwanya umwe kwa ko yananiwe none indi remplacement ari na abantu benshi dukunda kurebera kubatoza ni remplacement ziri tactique nuvuga ngo
umukinnyi ugiye gushyiramo umushyizemo atari uvuga ngo agiye gusimbura wandi kumwanya ahubwo ibyo umushyiriyemo ugiye kumushyiramo ku buryo bw'uburyo bw'imikino niba ari muwata niba ari muwata wari mukoresha kane gatatu gatatu umuntu ushyizemo ajya gutuma ujya kuri kane kabiri gatatu umwe cyangwa se niba watangiye kane kabiri gatatu umwe umuntu ushyizemo ujya gutuma mujya kuri kane gatatu mukine ikitwa diamond cyangwa se utujya gukinisha abataka babiri aba pivot babiri hanyuma n'abakinnyi bakina so iyo nibyo twita ramprasomazi tactique ku mutoza rero yameze rifan kuri match byituma siko ndetse no ku Rwanda rw'equipe APR nubwo APR yahitsinze ibitego bitatu kubusa ariko ubona ko ikintu kirebana na ramprasoma zanzazi navuga zimwe zitakite zituma nibura isura y'umukino ihinduka n'uburyo bw'imikino ku buryo na adversaire nawe aza kuhita yikanga bikaba yahindura umukino plan B mu gihe byanga exactly so ubona ko uburyo bwe bwo gushaka shuwa ya kabiri cyangwa se plan B ibirimo no rezo ramprasoma zitakite kuri umutoza yamenze rifan bezo no ngubu ni kintu agomba kuza gukora kuko harimo aragana ajene imbere iyo ukenye na gaso iyo ukenye na gorira imbere hari za kiyovu imbere hari izo za police hari ikipe za APR nubwo APR yatsinze kuri super coupe ariko aho arimo aragana kuko arimo aranagana tujya kujya mu kwezi kwa 9 mu hagati azakina match mpuzamahanga ya mbere ya CAF Confederation Cup umuntu umugoro baza kurara amenye ikipe bazahura nayo so urumva ko iri kugenda ugana aho ngaho ubugomba kugenda ukosora ibyo bintu kandi ibyo bintu biri technique biri tactique nibyo umutoza arusha undi cyangwa se uwo banganye ko iyo ushaka insinzi cyangwa se no kubaka ikipe kugira ngo ikomere urakoze cyane nawe sawa